Singa wa musaza papa Cyusa, ndatinya no kubivuga ko Imana ishimwe ko amasanze ari we wenyine uhari. Mwami Yesu data, komeza uturinde nk'uko wamye uturinda iteka ryose koko. Bari abantu bazakora amaraso kugeza ryari koko? Abantu sinzi niba bazagira n'umutima wo guhinduka rwose. Umva, reka rero mpamagare Cyusa mubwirize inkuru ndumva iteye ubwoba. Ntibabibabwire ko naje kubibabwira, noneho banyica. Banyica nabo babimenye, kuko nabemereye ko nzabikora. Yego, oya humura, humura, reka amakuru yose abantu babimenye bose. Cyusa, muri hehe na Iribagiza? Mugeze hafi? Umva, nimubanguke, nimubanguke, inkuru numvise noneho ntagahomamunwa. Nimwihute mugere vuba. Mana we, mva ma, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Urakoze. Bari abantu sinzi ukuntu baza Imana niba nizajya guhana n'ibizabatwika, niba izabababarira nk'uko igira imbabazi, niba bizagenda bite? Umva, kwica umuntu nk'uriya rurangirwa nta kintu pe, nta kintu. Ibaze ukica ingabo y'igihugu kuriya nk'uriya kuko yabazize iki? Mana we, ni ukuri Imana iguhe umugisha pe, kandi uwo mutima mwiza ufite uzawuhorane, Imana izawuguhembera. Se ubundi papa Cyusa wari he? Papa Cyusa! Papa Cyusa! Umva, ngwino, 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 banguka. Iyizire wicare hano tuganire, ibintu birakomeye. Niko uzamuroga apfe. Apfe neza ntabwo bashaka kumva humeka. Tambuka uze wimvira inkuru iri hano. Pardon niba nanagukanguye musore, wagombaga kuba uri tambuka wicare mugabo wanjye. Ingwino wicare tubwire. Nawe wiyumvire. Icara wiyumvire. Wiyumvire baba. Yewe, uyu mwana ureba hano rero ntabwo agenzwa n'amahoro. Nabacyusa cyako nabo bambwiye ko bageze hafi aha ngaha. Nibahagere babwirire rimwe, mukubitwe n'inkuba mwese mwumirwe. Bariya abantu bazakora amaraso kugeza ryari? Ni ibiki se kandi? Ariko se Imana yanjye, ruriya rugo baruhambyemo umusazi, baruhambyemo umwicanyi. Ni iki kintu cyabaye muri ruriya rugo koko? Ibyabo byose ni ukwica, ni ukwica, ni ukwica, ni ukwica. Se bacyusa ko batinze kuza ngo baze mbibabwirire rimwe. Iyi nkuru inteye ubwoba, ntabwo ngomba kubyihererana, ni ukuri. Bambwiye ko bageze hafi. Yes mami. Yes, we murakaza neza abana banjye. Nimuze, mwiriwe neza. Iribagiye. Se mwebwe ko mwatinze? Ko Iribagiye. Nimwicare mbabwire inkuru y'incamugongo. Gusa nimukuke umutima, nta muntu wapfuye. Oya, nimukuke umutima. Mwebwe nimuceceke mwumve ikiriho. Uyu mwana mureba hano. Gusa mwemere ko Imana idukunda. Iribagiye, ya Mana ireberera imfubyi, ikareberera abapfakazi, ikarebera abatagira kivurira. Ni ukuri ko Imana iracyaduhanze amaso. Uyu mwana Nyirantambara yamuhaye misiyo, nako Rugema umugabo babahurije hamwe bose hamwe na Fabiola bose mbese bakoze inama ngo uyu ngo azajye gusaba akazi kwa Rurangirwa ko kumubera sekreteri, ngo narangiza azafata uburozi abushyire mu mazi cyangwa ikintu cy'ikinyobwa azajya aba yamuteguriye, cyaba ari icyayi cyo muri office nyine bya bindi bafatamo ka cyayi, ngo azahita aminjiramo uburozi ngo amwe. Ibintu bikomeje kuba byatungura abantu benshi, aho Nyirantambara yari amaze kuba yakihanangiriza uyu mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa kumusubira hariya mu rugo. Ese biraza kuba byagenda gute? Se mama Cyusa araza kuba yabagira iyihe nama, kubera ko Iribagiza ndetse na Cyusa bari bashatse kwihakana uyu mugore Nyirantambara, bavuga ati ko batigeze bagera hariya mu rugo gushyirayo icyapa. Ariko Nyirantambara kuri ino nshuro yerekanye amafoto ayeretse mama Cyusa, abona ko uyu mugore yavugaga ukuri. Se mubona biraza kuba byagenda gute? Byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe, bikomeje kugenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukaba tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe hano muri ino filimi yacu Inzira y'Umusaraba, aho twamaze kubona ko uriya mukobwa Iribagiza ndetse nta Cyusa ibyabo bitameze neza, kubera ko batashaka kuba bagendera ku mategeko, badashaka kuba bakurikiza amategeko ngo bajye kurega Nyirantambara ndetse na Rugema babashe kuba babona ubutabera bakwiye kugira ngo Nyirantambara abashe kuba yasohoka mu iriya nzu, kubera ko twamaze kubona ko iriya nzu ari iy'ababyeyi ba Iribagiza. Ariko Cyusa ndetse na Iribagiza ntago barimo barashaka kuba babikoresha mu mategeko ngo babikore neza nk'uko bikwiye, bashaka kuba bajya Gukodesha iriya nzu kugira ngo Nyiranambara ayisohokemo ndetse na Rugema, kandi ibyo bintu ntabwo ari ibintu byiza cyane bari bashatse gukora. Niyo mpamvu Nyiranambara aje gutanga agasopo avuga ati ngiye nihazagira umwana nongere kuba n'iwanjye ari we Cyusa ari nawe Iribagiza, njyewe nzamukorera ibintu bitari byiza, ntihazagira uvuga ati Nyiranambara ni umugome. Abanje kuba yakiyama uyu mubyeyi Mama Cyusa. Mama Cyusa rero araza kubagira iyihe nama? Byose turagenda tubirebera hamwe byabashije kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kandi ni byinshi cyane turagenda tubonera hamwe bikomeje kuba byayiranga, aho twamaze kubona ko uyu mukobwa Sylvie ndetse n'uriya Kanyana bo ibyo bitameze neza. Se biraza kuba byagenda gute ko twamaze kubona ko Sylvie ndetse na Rurangirwa ibyabo bimeze neza, ariko Kanyana we ashaka ko umubano wabo wakangirika kubera ko Kanyana nawe akunda uriya musore Rurangirwa, kandi twabaze kubibona neza ko Kanyana ibintu ari bakora atari ibintu byiza cyane. Kuba akunda uriya musore Rurangirwa yakabaye abimubwira, yakabaye yarabimubwiye mbere atarakundana na Sylvie, none ubu yamaze kuba uwa Sylvie, Sylvie yamaze kuba yabona umugabo, ariko Kanyana ntabwo byigeze bimushimisha na gato kubera ko uriya musore Rurangirwa Kanyana ari we yifuzaga ko yazamubera umugabo. Rero Kanyana we akomeje kuba yatera ubwoba Sylvie avuga ati nta mahoro uzigera ubona mu gihe ukiri kumwe n'uwo musore Rurangirwa. Rurangirwa bizarangira abaye iwanjye kubera ko ni njyewe umukunda, ni njye wamukundaga wantwariye umugabo. Rero umenye ko nubwo muri kumwe mutazigera mubana n'umunsi n'umwe, nzakora igishoboka cyose ukabasha kuba watandukana nawe. Se Sylvie araza kuba yabyitwara mute, cyangwa Kanyana azakorera iki uyu mukobwa Sylvie kugira ngo anazigera abana n'uriya musore Rurangirwa? Byose rero turaza kuba twabirebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukaba tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, banza urikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko muri kugenda mubonamo ibintu bikomeje kuba byatungurana hano muri ino filimi, kandi bikomeje kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira dukurikije ibintu turi kugenda tubonamo. Iby'uyu mukobwa Kanyana atangiye kuba yadukorera ntabwo ari ibintu byiza cyane kubera ko ashaka kuba yabuza uriya musore Rurangirwa, ashaka kuba yamutanya n'uyu mukobwa Sylvie kugira ngo babone uko babana. Ese Rurangirwa azabyemera cyangwa Sylvie bazamukorera iki? Rero Kanyana nta kindi ari gupanga, nuko ashaka kuba yakangiza umubano w'aba ngaba, ashaka kuba yahimba buri kinyoma cyose gishoboka, byanarengaho akica uyu mukobwa Sylvie kubera ko ashaka umugabo, kandi byanyabyo twamaze kubona ko niyo yicaye afite ifoto muri telefone ya Rurangirwa aba ari kumurebaho buri kanya. Se bizagenda bite? Se Kanyana uyu mupango wo kuba yakica Sylvie ko bitangiye kuba byatungura abantu benshi kubera ko batangiye kuba bapfa umugabo, kandi twamaze kubona ko nta Cyusa babashije kuba bamurwanira kubera ko Isimbi ndetse na Iribagiza babashije kuba barwanira uyu muhungu Cyusa. Ese ibintu bizagenda bite? Rero ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonamo hano muri ino filimi bikomeje kuba byanezeza abantu benshi kandi byabashije kuba byanabashimisha. Wowe icyo usabwa ni ugukanda hano subscribe, ukajya no muri comment ugashyiramo ibitekerezo byawe, niba nta n'ibitekerezo ufite ugashyiramo ama emoji y'umutima kugira ngo tuzajye tukomeza kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tuba tugenda tureberamo hano biba bikomeje kuba byanezeza abantu benshi babasha kuba badukurikira. Ariko twamaze kwibonera ko Sylvie ndetse n'uriya musore Rurangirwa bo bari mu rukundo rwa nyarwo, ku buryo Kanyana imipango yose ari gupanga atabasha kuba yabatandukanya kubera ko bari batangiye no kuba bapanga uburyo bagomba kuba babanamo, kubera ko batangiye no kuba bashaka amazina bazita umwana nibaramuka babyaye. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane Sylvie ndetse n'uriya musaza wa Iribagiza Rurangirwa barimo barakora. Rero nimba nawe wizera ko burya Imana ikora ibitangaza, Satani agatega imitego ukabasha kuba wayitaruka, kubera ko uriya Kanyana ari gutega imitego bano bahungu, uyu muhungu ndetse n'uyu mukobwa, ariko ntabwo azigera abigeraho. Rero turakomeza turebera hamwe ibikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Nimba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonamo hano kandi byakomeje kuba byanyura abantu benshi babasha kuba badukurikira. Rero nk'uyu mukobwa Sylvie wari umaze kuba yakumva ibyo Kanyana yari amaze kuba yamubwira kuri telefone, yateye intambwe ya mbere ahamagara inshuti ye Coach kugira ngo babashe kuba baza hano kwa Kanyana, babashe kuba bamwumvisha ko buri kimwe cyose cyabaye Sylvie nta ruhare yabigezemo, yisanze akunda uriya muhungu Rurangirwa, kandi Rurangirwa nawe yisanga akunda uriya mukobwa Sylvie. Rero nibyo yaraje kuba yasabira imbabazi yifashishije inshuti ye Coach, bemera kuza hano kwa Kanyana kugira ngo babashe kuba baganira na Kanyana, babashe kuba bamubwira buri kimwe y'ukuntu byagenze, kubera ko ukuntu ibintu byari byagenze ntabwo byagenze. byagenze neza, kubera ko uriya mukobwa Kanyana yisanze akunda nawe uriya muhungu Rurangirwa. Rero bisanga bakunda umuhungu umwe ari abantu babiri kandi ari n'inshuti. Rero uri kumva ko ari ibintu bihambaye cyane, ari ibintu bikomeye cyane kuba mwakisanga muri gukunda umuntu umwe kandi muri inshuti, kandi nta n'umwe wigeze abibwira mugenzi we ko akunda uriya musore Rurangirwa, uretse ko bose babwiranye ngo mfite umukunzi n'undi afite umukunzi. Nta n'umwe wigeze yerekana umukunzi we cyangwa ngo amuvuge kugira ngo umwe abashe kuba yamwirinda. Rero uriya mukobwa coach, uriya mukobwa Sylvie yateye intambwe ya mbere abasha kuba yakerekana umukunzi akunda, kubera ko yahamagaye Kanyana akaza kumwereka umukunzi we. Ahageze rero yahasanze Rurangirwa, asanga Rurangirwa niwe mukunzi w'uriya mukobwa Sylvie. Kanyana byaramubabaje cyane, guhera ubwo ngubwo aragenda ajya mu gahinda, yanga kurya akajya yirwa mu buriri. Ariko kuri ino nshuro ho yari yamaramaje ati ndashaka ko uriya musore Rurangirwa azaba umugabo wanjye, kubera ko we ntago azigera aba umugabo wawe, njye nzakora igishoboka cyose ku buryo atazigera aba umugabo wawe. Rero nk'umuntu mukuru wari umaze kuba wakumva iby'ibi bintu Kanyana yari amaze kuba yavuga, kandi yarahoze ari inshuti ye, yahise aza kuba yamusaba imbabazi kugira ngo abashe kuba yamuganiriza. Niko kwitabaza coach, babasha kuba bazana hano mwa runo rugo, bahasanga Kanyana ndetse n'uriya mugore mama we, mama Kanyana, babasha kuba baganira. Ariko Kanyana yaje kuba yabasuhuza, ntabwo yabasuhuje yishimye, kubera ko yabasuhuzanyije isesemi, kubera ko yashuhuje coach akabanza akamuhobera, yagera kuri uriya mukobwa Sylvie yajya kumukora mu kiganza agahita arekura kugira ngo ataza kuba yamuha umukono wa nyawo. Ese mubona ibintu biraza kuba byagenda gute? Ese mwagira iyihe nama Kanyana, kubera ko akomeje kuba yakora ibintu bitari byiza cyane byo kuba yatangira kuba yagenda ku bantu bari kwikundanira kandi bari no kwipangira uburyo bagomba kuba babana, yuko twamaze kubona ko barimo bategura n'amazina bazita umwana bazabyara. Uri kumva rero ko filimi yacu itangiye kuba yaryoha. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukaba tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo wumvishemo filimi za Umusaraba episode iraza kuba yakurikira, se biraza kuba bigenda gute. Rero ni byinshi cyane turagenda turebera hano kuri ino channel, ukomeje kugenda ubona ibindi bintu kandi bikomeje kuba byatungurana abantu benshi, kandi iyi niyo channel yonyine y'ukuri ibasha kuba yabagezaho amakuru yose, buri update yo ku nzira y'umusaraba ni hano mubasha kuba mwayikura, yuko hari abantu bamaze kuba batwitira, mwageraho mugasanga barababeshya, mwamara kuba bababeshya mukagira ngo n'izindi channel zose niko zibikora. Rero iyi ngiyi ikimenyimenyi cyerekana ko ari ivuga ibintu by'ukuri bibasha kuba byaza muri filimi za Umusaraba, nuko ari nayo ifite abasubscribers benshi babasha kuba bayikurikira. Rero urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba kuno no munsi utigeze uyoboka baguye kuri channel ya nyayo ibasha kuba yakugezaho amakuru. We icyo usabwa no kwikandaho subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikanwa n'ibindi bintu bigiye kuzajya biza, buri update yose iza kuri filimi za Umusaraba ni hano ibasha kuba yatambuka. Rero ni ibintu byiza cyane bikomeje kuba byaranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, bikomeje kugenda bishimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Se wowe waba wakuyemo irihe somo ukurikije ibyo Nyiranambara yabashije kuba yabwira uyu mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa na mama Cyusa, kubera ko yaje gutanga agasopo kuri ino nshuro yiyama uriya mukobwa Iribagiza ndetse na Cyusa kuba baza kuba bahanika icyapa hariya mu rugo iwe. Se ni irihe somo byabashe kuba byagusigira? Ese Nyiranambara muri kubona uburyo muri ino minsi ari kwitwara, ari gukora buri kintu cyose aratuje, ntabwo ashaka kuba yapanika ibintu. Rero n'ubwoba bwinshi cyane bubimutera, kubera ko afite ubwoba ko Rugema nawe n'uriya mukobwa Fabiola bagiye kuba basohorwa mu iriya mitungo, Rugema akabasha kuba yakishyurirwa ibyo yakoze, kubera ko yakoze ibintu bitari byiza cyane byo kuba yakica umubyeyi wa Iribagiza, undi akamushimuta akamugira umugore ku ngufu. Kandi twamaze kubona ko mama Iribagiza ari mu cyaro, ari umugore wa Rugema ya gatatu. Rero ntabwo ari ukuvuga ko uriya mugore azi ibyo Rugema yamukoreye, kubera ko uriya mugore nawe yibuka buri kimwe, nawe nubwo yibuka ko afite abana Iribagiza ndetse na Rurangirwa. Rero urumva ko ibintu Rugema yamukoreye atari ibintu byiza cyane, yabashije kuba yamurindagiza nawe. Ese mubona ibya Rugema bizaherera he? Mujya aho hasi muri comment mubashe kuba mwatubwira uko mwagiye mubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Se uriya mukobwa Sylvie ndetse na Kanyana bo bari kukwigisha irihe somo muri ino minsi, cyangwa Rurangirwa na Sylvie? Mujya aho hasi muri comment rero buri kimwe cyose mwagiye mukuramo hano muri filimi za Umusaraba mubashe kuba mwakitugezaho, yuko ni byinshi cyane tuba tugenda turebera hamwe, kandi biba bikomeje kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira, bakabasha kuba bakuramo amasomo akomeye cyane. Se mama Kanyana we uwamwigiye irihe somo, kubera ko arimo atanga inama nzima kuri uriya mukobwa Kanyana we, kubera ko Kanyana we atangiye kuba yakora ibintu bitari byiza cyane, atangiye kuba yashaka kuba yatandukanya umubano w'abantu bikundaniye, kandi si ibintu byiza. neza Kanyana yaba akoze. Uri kumva ko rero filimi yacu itangiye ko yagana ahandi hantu se.